kurikira neza iyi video ukuremo isomo ry'ubuzima, kuko ibyo ugiye kubona muri iyi video yose bireze muri iyi mihanda, nubifata nka filme birakureba. Gusa jyewe ndakuburiye nkwereke n'ibintu uhora unyurana nabyo buri gihe. Abantu nibagikina, abantu nta mikino bagifite, wa wundi ukwereka kwa gukunda niwe ahinduka umwanzi wawe wa mbere. Uyu munsi inkuru yacu iratangirira mu ka restora cyangwa akabare kamwe hasohotse umukobwa n'umuhungu bakundanye, bameze nk'aho bakundanye cyane, basohotse kugira ngo barye banafate ako kunywa, icyo twita mu cyongereza ngo date, barimo kudetinga. Bari kwinywera aka cocktail ka mojito bishimiye. Umuhungu arebe umukobwa ahita amubwira ngo bebe, ariko waretse tukahoberana. Umukobwa aramureba aramubaza uri serie kweli? Umuhungu nawe ngo ndakomeje da. Mbwira ukuntu umukobwa baba bamusohokanye bakamusaba kumuhobera akabyanga, ntago bishoboka. Umukobwa yahise abyemere atanatekereje kabiri, yumva ayuzuye ibineza neza aramuhobera. Umutipe nawe mu kumuhobera akoresha akaboko kamwe amuhobeye, akandi kamwe akora mu mufuka asohoramo iserenge, kakandi bateresha urushinge karimo ibintu bimeze nk'imiti ariko nyamara n'uburozi. Muri iyi minsi uburozi burimo kuvuza ubuhuha muri iyi mihanda, nujya no kuma YouTube ubu ngubu nibyo biba birimo kuvugwa na hano mu Rwanda. Kurikira inkuru yacu ukomeje, hano ni kuri Kigali Line Update. Komeza ukore subscribe, kotera like, utere na comment kuri iyi video uko uri kubyumva. Dore umuhungu ahise atonyangiramo ibyo aburozi buri mu ya serenge mu cyo kunywa cya wa mukobwa. Umukobwa ari guhobera umuhungu atazi ibiri kubera hino mu kirawuri cye. Nuko nguko uba wibereye mu rukundo cyangwa mu bindi mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kandi ku rundi ruhande bari kukurangiza. Ariko dore ko Imana ntabwo ari Shabani cyangwa Asmani, ako kanya umukobwa w'umuseriveri wari urimo guseriva ahita abona umuhungu ari kuroga umukobwa basohokanye arikangamo. Umuhungu arangije gukora ibyo yakoraga arekura umukobwa anamwenyuraho. Umukobwa azi yuko bari mu rukundo kandi barangije kumukorera ibyo bashakaga gukora. Umuhungu nawe kugira ngo ibintu bigende vuba vuba yahise afata ikirawuri arakizamura ahita amubwira ngo cheers sheri. Umukobwa nawe ngo ku buzima bwacu. Umukobwa agiye kunywa wa museriveri ahita aza vuba vuba amenaho ibyo kunywa kuri ya musore ahita amubwira ngo munyihanganire sinabishakaga rwose. Umuhungu ahita ahaguruka n'uburakari bwinshi ari kumutuka, ariko wagiseriveri we mwabaye mute, uri mumye, urabona uko unyize, urabona ibintu unkoreye imbere y'umukunzi wanjye. Umuseriveri ati mbabarira rwose nagusabye imbabazi sinabishakaga, reka basi nkufashe muhanagure. Agiye kumukoraho umusore aramusunika ngo reka ndeka mvanaho ibyo bitoki byawe bibi uri kunkorakoraho. Umuseriveri ati basi genda witunganye hariya, ubwiherero buri hariya unyuze ibumoso. Ako kanya umuhungu n'umujinya mwinshi cyane ahita agenda agana ku bwiherero kugira ngo ajye kwitunganya. Ako kanya amaze kugenda, umukobwa w'umuseriveri ahita yegera wa mukobwa atangira kumubwira, umva nkubwire bebi, uyi ufite guhunga nonaha, uri mu byago, uri mu bibazo. Dore ko iyo umukobwa ari mu rukundo kumva biragora, kandi cyane cyane iyo aje kugirirwa inama n'undi mukobwa mugenzi we ahita amubwira ngo ngwiki uri kumbwira ngo ngende ndeke umukunzi wanjye, ahubwo wowe urinde, uri gutekereza kuri giki kugira ngo unyangirize gusohokana kwanjye kwa mbere n'umukunzi wanjye.
umukobwa sinzi ikintu yaragiye kureba hasi, ari kwikora ku kaguru cyangwa ku nkweto hasi. Wa museriveri abona ko bidashoboka, uriya mukobwa adashaka kumwumva, yahise atekereza vuba vuba, afata biriya birahuri arabihinduranya. Cya kindi umuhungu yashize mu burozi agishyira ku mwanya w'uriya muhungu, ikitari mu burozi agishyira ku mwanya w'umukobwa. Ariko ikibazo, imiheha banyweshaga ntago yasaga. Akimara kubihindura yisubiriye mu kazi ke arigendera, umuhungu nawe aba yagarutse. Mwabantu mwe, ikintu kigoye kuri isi ya nyagasani ni ukugira inama umuntu uri mu rukundo. Umuhungu ahita agaruka ari kwitonganya, agenda tuka uriya museriveri, vuga ngo biseriveri ni uko ngo kubyabaye nibigira umuco, biba biri aho ngaho bitesha abantu umwanya gusa, nibyo bitwarete byabona n'amazi arimo. Ahita abwira umukobwa, ariko sheri ibi ngibi byabaye nibitwangirize umuhuro wacu, nibitume ko umunsi wacu upfa ubusa, reka twikomereze twenjoyinge. Umukobwa aramubwira, hani ibi ngibi bibaho nta kibazo rwose, ndanishimiye kuko wansohokanye. Arongera afata ikirahuri arakizamura ngo cheers, agiye kugisomaho ahita abona imiheha ko yahinduranyijwe. Mwibuke ko umukobwa yahinduye ibirahuri. Aratekereza neza areba umuheha wari ku mukobwa niwe afite, arikangamo. Ubwoba buramwica ahita asubiza ikirahuri hasi. Atekereza neza areba wa museriveri, atangira gutekereza tuko uriya museriveri niwe wabihinduye. Amaze kubona ko ibirahuri byahinduye babihinduye, ahita agira gutya arikora mu mufuka, akuramo urufunguzo ararujugunya hasi. Abagome nibagira konje koko. Ahita afata ziriya kontake azijugunya neza neza hafi y'umukobwa, hanyuma ahita yihamagarisha, sheri nuragurira ruriya rufunguzo rwanje rw'imodoka, reba rurancitse ruguye hariya. Umukobwa nawe urukundo rwa mwishe rwa mucengeyemo neza neza, ngo sheri hani nugira ikibazo komeza wicare reka ndukutoragurire. Ako kanya yunamiye agiye gutoragura urufunguzo, nyamutipe ahita afata kandi ibyo birahuri arabihinduye, ahisamuha kandi bwa bundi buri mu burozi. Umuseriveri kandi ahita abona ukuntu uriya musore akaraze ibirahuri akabihinduranya, umukobwa yongera yikangamo ngo mana yanjye. Ngera bafata ibirahuri byabo maze baranywa, umukobwa aranywa. Ako kanya umukobwa akinywa kuri icyo kirahuri yumva bitandukanye neza neza nibyo yaramaze kunywa. Mwibuke ko yaramaze kunywa ku cya kirahuri umusore afite. Maze ahita abaza sheri we, aramubaza ngo sheri ibingibi nyoye ni biki. Wa museriveri ahita abona ko umukobwa amaze kunywa ku ya nzoga umusore yashizemo ibirozi. Umuhungu arigira nkaho nta kintu cyabaye, atangira kwigirisha utuntu ari no kumubaza ngo sheri hari ikintu kitagenda neza se, ufite ikihe kibazo? Umukobwa arisetsa hanyuma ahita amubwira ati, nimba ari ibiki nyoye, nimba ari ibiyoga birimo ibiki, nako sinzi ibintu biri muri iki kirahuri ndimo kunywa rwose. Umusore yahise yirebera gusa ku ruhande nkaho nta kintu cyabaye kandi nta kinazi kandi ari we wabikoze. Umukobwa atangira gutitira kubera ubwoba, kubera ibintu yaramaze kumva. Atangira gutitira, atangira kubwira sheri, sheri reka nitahire njye mu rugo nonaha. Wagira ngo uyu musore ari byo yashakaga ko umukobwa amubwira gutyo. Yahise ahaguruka aramubwira ngo sheri reka nkujyane hani, reka nkujyane mu rugo. Umukobwa nawe ngo yego ntwara. Umuhungu aramubwira nta kibazo, reka ngutware mu modoka yanjye, hari kibazo se? Umukobwa ati nta kibazo, ariko wihute meze nabi cyane sheri. Mwabantu umwe muri kumva iyo nkuru, nimugire ubwenge, mugire amakenga ku kintu icyo ari cyo cyose mureba. Harya muribuka kazungu? Si nk'uku nguku se, guha abantu ibintu bibasindisha, ibintu bibabata ubwenge, akabasambanya akanabica? Nimugire amakenga, ni ukuri isi turimo yarangiritse,
ibintu biri muri iyi mihanda mora mubyumva. Wa museriveri abonye ko uwo mukobwa yagiye n'umuntu umaze kumuroga agira makenga cyane maze ariruka arabakurikirana. Umuseriveri abagezeho neza neza umuhungu agiye gushira umukobwa mu modoka ye. Umuseriveri witwa Wendy yahisaza vuba vuba n'imbaraga nyinshi amufata ku ishati ashaka kumusunika ngo areke umukobwa amucira ishati. N'umujinya mwinshi wa musore atangira gutunganya uriya museriveri ari kumutuka wakajinga we ibintu ukoze urabizi ubonye ukuntu uciri ishati kandi iyi shati irahenze. Iyi shati urayishura wakakobwa we umukobwa nawe ngo ibyo ngibyo ntago birenze ishati umuntu yayishura ariko ureke uyu mukobwa yigendere mureke yigendere mu mahoro umujyanye hehe bakiraho ngaho. Umubosi w'akabari nawe ahisagera aho ngaho abona ukuntu situation yari imeze aza ari kuhamagara Wendy nibiki uri gukora ibiki ku bakiriya uyobewe ko ari je nyirakabari ni jeje nyine utanga amategeko wowe hano uri mu biki uri mupagasi memba ni gute ushobora kuza ugatangira gusa nkaho ushaka gutanga amategeko mu kabari kanje no mu bakiriya. Uwo musore n'umujinya mwinshi atangira kubwira uwo nyirakabari ku bosi uyu mukobwa wawe bwa mbere yabaje kumenaho inzoga ndamwihorera bwa kabiri dore anyatatse aciriyeho n'ishati yanjye nk'uko urimo kubibona ndimo ndibaza nimba muri serivisi mutanga no kubangamira abakiriya bibamo reba ibintu ankoreye. Ako kanya umukobwa ashaka gutangira gusobanurira bose we ukuntu ibintu byabaye ari kumubwira ati yari arimo kuroga uyu mukobwa bari kumwe arashaka kumushimuta nta kindi bose we ahita mucecekesha amubwira ngo cecekaho ngaho ahita abwira bariya bantu ngo rata nimwihangane banyakubahwa uyu mukozi wacu ni mushya hano hari ibintu atarasobanukirwa mumwihanganire ariko ni muhumure ndaza kumushira ku murongo niyo shati yangije ndaza kuyishura mumwimugire ikibazo. Wendy akomeza abwira bose we uyu musore nagushuke ntabwo ari umuntu mwiza bose arimo arashaka gusa kwigira umuntu mwiza ariko ni umuntu mubi yaruze uyu mukobwa amusukira ibintu mu cyo kunywa gendi kureba bose. Hanyuma cya gisore kihita gitangira kwibarisha wa mukobwa yaroze ngo bebe na rata nagushaka kujyana nanjye umukobwa azunguza umutwe hanyuma kihita kivuga ngo mwabonye ko ashaka ko tujyana mwabonye ko nago ndi kumushimuta jewe n'umusheri wanjye nta kibazo dufitanye. Ako kanya nyirakabare ahitafata Wendy ari no kubwira abo bakiriya ko rwose mutwihanganire agenda asunika Wendy kugira ngo asubire mu kabare. Bose yagiye asunika Wendy amujyana muri restaurant hari uko Wendy agenda asakuza avuga ngo bose agiye kumuhemukira. Uriya mwana w'umukobwa mu mutabare rwose uriya mugabo agiye kumushimuta. Bamaze kwinjira mu kabari umukobwa umuhungu yahise afungura imodoka ahita ashira umukobwa mu modoka ye ako kanya. Bageze mu kabari umukobwa atangira kubwira bose rwose wanze kunyizera kandi jewe namwiboneye uriya musore yashize ibirozi mu cyo kunywa cy'uriya mukobwa. Nuko bose we ngo Sami uriya mu bose wo uramuzi. Umukobwa agwa mu kantu kumva ko bosi we aziranye n'uwo musore. Umukobwa aramubaza ngo uramuzi se? Bosi aramusubiza ngo buri muntu wese muri uyu mugi azi uriya musore Sami. N'umuhungu ufite umubyeyi ukomeye cyane kandi atinyitse muri iki gihugu nta muntu n'umwe utazi papa we n'imbaraga afite. Uriya musore nawe afite amateleviziyo n'amaradiyo menshi ayobora utibagiwe n'ibinyamakuru byandika ngo numukire cyane ngo nyumva neza wa mukobwa we ijambo rimwe risohoka mu kanwa kawe gashobora kugushira mu kaga utazashobora kwikuramo windi wanga karengane ahitabwira bose we reka mubwire rero bose ibyo kumenya uriya musore cyangwa kumenya papa we ibyo ntago bindeba
ibyo byose nago mbyitayeho. Icyo nzi cyo yashize mu cyo kunywa ibintu bibi mu kirawuri cy'uriya mukobwa mugenzi wanjye, ngo noneho nuze simvuge. Ako kanya bose we ahitangira mufata ku maboko amukanda, ahita amubwira, reka nkubwire wendi mukobwa muto, urimo kugerageza se kwigira intwari? Wikwishuka rwose ngo ushaka guhangana, wowe uri mushya hano, keretse nimba ushaka kunyangiriza business yanjye. Wendi ngo ariko aba bose mwabaye mute? Mwabaye mute koko? Wewe icyo kiguhangayikishije gusa ni business yawe kuruta ubuzima bw'uriya mukobwa. Uriya mukobwa ugiye kugirirwa nabi. Jyewe nagwa rukomeze rwose, nushaka ukore icyo ushaka cyose, ariko jye sinjya nihanganira karengane nkareba. Jyewe n'amaso yanjye niboneye uriya musore ari gushyira ibintu mu kirawuri cy'uriya mukobwa, jyewe ngomba guhamagara polisi, kuko nkurikije ukuntu uriya mukobwa asohotse agiye ahantu hatari heza pe. Ahita asohora telefone mu mufuka agiye guhamagara bose we ahita ayimushikuza, ahita amubaza ati, ese ubundi ni ikihe kimenyetso ufite kigaragaza ko uriya musore hari ikintu yashize mu kirawuri cy'uriya mukobwa? Ati, reba neza wa mukobwa we, urabona ahangaha hari umuntu n'umwe wabonye ibyo wabonye wakubera umugabo? Ninde wakwizera amagambo yawe atagira ibimenyetso? Umukobwa koko arebye abona nta muntu n'umwe wabibonye, abantu bose bamaze kugenda. Arangije yibuka ko bafite kamera, ahita amwereka ngo kamera z'umutekano zirahari, kamera zabafashe, kuko uriya mukobwa n'uriya muhungu bari bicaye munsi yazo. Byanga byakunda rero kamera zamufashe. Reka ahubwo mpite mpamagara polisi, sibyo se? Amaze kumusubiza telefone atekereza kandi kabiri, yongera kandi arayimushikuje aramubwira wa mukobwa, tuza ko naho polisi yaza hano kamera na video nimwe zafashe, kuko ngiye kuzisiba. Ibindi kandi bindekere ntukabyiteho ntugashuhaguzwe. Mukobwa arumirwa, Mana nyagasani, kumbe wewe n'uriya musore murafatanyije? Umukire araseka ati, Sami ni umukire w'imena cyane hano, atuzanira abakobwa benshi cyane hano, kandi bamwe muri abo bakobwa aba yishakira gusa kurarana nabo, abandi nabo bakaba bamwibambajeho kugira ngo abahe amafaranga. Umukobwa wendi ahita abaza bose we ngo abashaka kubasambanya? Ubwo nibyo bishaka gusobanura? Bose ahita aseka aramubwira ngo hangana n'ubuzima bwawe nabwo butoroshe, reka kwinjira mu business z'abandi. Umukobwa aramubwira ngo bose nuze gutangazwa nuko uriya musore atagiye gusambanya n'uriya mukobwa nkuko muri kubikeka. Bose we nawe ati, erega uriya mukobwa nawe iyo adashakaga kuryamana na Sami ntabwo yari kwemera gusohokana nawe aje yiyambaje utwenda tumeze kuriya. Umukobwa wendi araseka ariko ababaye, abwira bose we ati, erega uriya mukobwa ntabwo ajyanye nawe abishaka, nuko yahatirijwe. Umubose we akomeza amubwira ngo erega uriya mukobwa nawe iyo adashaka kuryamana n'uriya musore ntabwo yari kuza yambaye uturiya twenda tugufi, wagira ngo yari yambaye ubusa. Ngo ikindi kandi nta na kimwe ejo uriya mukobwa azaba yibuka, kuko biriya bintu yamusukiye mu kirawuri ni ibintu byibagiza ubwonko, kandi nta n'umwe uzakubibabariramo uretse wowe. Shobora kuza kwirukana kubera kwivanga mu bintu by'abandi bitakureba. Nyirakabare akomeza abaza Wendy, aramubwira ngiye kukubaza ikibazo cya nyuma, ese urareka Sami aryamane n'uriya mukobwa kuneza cyangwa kunabi? Ibyiza rero wazana ikirawuri cyanjye n'icyawe tukisangirira akayoga, ukareka kureba no kuhangayikishijwa n'ibibazo by'abandi bitakureba. Atangira kumukorakora, Wendy ahita abona ko bose ni bamwe. Ayongeraho ati, gira vuba kandi ibingibi ni itegeko, ntago ndi kugusaba.
atangira kumukora akora ku musatsi iki hari no kumubwira ngo tunganya ari ya meza ariko unibuke kuzana ibirahuri byacu n'inzoga twinywere bikore vuba kandi cyangwa mwirukane. Mukobwa Wendy aratekereza areba situation iraho ngaho ukuntu bari bonyine aramubwira okay na kibazo umugabo ngo asureba noneho ubaye umwana mwiza atangira gutunganya ameza nuko numu bose bari kugenda mukurikira nyuma ari kugenda mubwira ngo sureba se nukurikiza amategeko yanjye ukaba umwana mwiza nawe uzatera imbere ubikesheje iyi business yanjye. Umukobwa niyamusubiza akomeza agenda ari gutunganya inzoga banywa bose ari kugenda mutegereza mureba amureba hasi guturuka hasi kugeza hejuru ariko mwibuke ko wa mukobwa yanduruye bya birawuri bibiri bari abantu bari barimo kunyweramo kimwe kirimo bwa burozi ikindi nta kintu kirimo cya bose kigenda kimwegera kiri kugenda kimubwira utugambo twiza utugambo twinshi ari kugenda mubwira ngo ubundi umukobwa mwiza n'umukobwa ugandukira umugabo. Ako kanya umukobwa yahise agira gutya amuha ikirahuri kirimo inzoga nawe afite ikindi kandi yamuhaye inzoga irimo bya biyoga Sami yavangiyemo uriya mukobwa. Ako kanya bose aki utira ku munwa akanywa ako kanya bose ahita yumva ari biyoga bibi arakorora atangira kumutunganya ngo ariko wa mukobwa we ibi bintu umaye ni ibiki ntaguze gutunganya kuvanga inzoga. Umukobwa n'ibyishimo byinshi atitaye ku kintu na kimwe ahita musubiza ngo wihangane bose erega nashakaga ko nawe wumva ku bugome mukoreye uriya mukobwa mwanze gutabara nyagasani umugabo ngo wa mukobwa we urimo kuvuga ibiki ariko nako imbaraga ziri kugenda zimushira na yenda kugwa. Ako kanya wa mugabo ashatse kumukubiturushi ahise yitura hasi nk'igifuka cyuzuyemo ibirayi uriya muti wa Samu urakaze kabisa. Ako kanya umukobwa atangira kumusaka mu mufuka ari gushaka ya telefone ye yari yamushikuje yaragiye guhamagara polisi yahise ahamagara polisi kugira ngo polisi ize itabare uriya mukobwa wari washimuzwe na Samu. Ako kanya na kindi yakoze yahise yiruka asohoka hanze kugira ngo ajye gutabara. Ako kanya nabwo Sami ku modoka arimo gusaba uriya mukobwa kwinjira mu modoka ku ngufu umukobwa nawe ari kumubwira ho yandi kumva meze nabi ahubwo amagara ambulance. Samu nawe ati hoya ndagutwara mu modoka yanjye. Umukobwa nawe akomeje kwishiramo ko yasohokanye n'umukobwa n'umuhungu umukunda akomeza kumubwira ngo ya nimba unkunda amagara ambulance. Umusore ati nago nkomeza kukwinginga injira mu modoka vuba wa gikobwa we. Umukobwa abona isura irahindutse ngo nyagasani ahubwira ngo ya ntabwo nkomeza kujyana nawe. Umusore ngo aha ubwo biragaragara ko ushaka guhangana nanjye uko wanze kubikora kuneza reka nkwereke noneho byose na makosa yawe. Nuko igisore kimufata amaguru kimusunikira mu modoka. Ako kanya akifungi modoka irugi rw'imodoka Wendy waje gutabara yari yahageze ahita amubwira wa musore we murekure ntago ashaka kujyana nawe. Samu ngo mva mu maso wa gakobwa we urongi uragarutse. Wendy ashaka gukoresha imbaraga ngo yegere imbere yifungurire wenyine imodoka umukobwa asohokemo maze Samu aramufata aramusunika mudunda hasi. Samu aramwegera ari kumubwira wa gakobwa we nakabaye ari wowe nahereye uwo n'ubundi ubusanzwe nikundira udukobwa duteye nkawe. Ako kanya Wendy abonye ko uriya musore ari kumwegera ahita vanamo icyuma arakimutunga arakimwereka. Esamu abonye icyuma arikangamo. Wendy ako kanya icyo cyuma yahise agifata akijomba mu mapine y'iyo modoka ye kugira ngo atava aho ngaho polisi itaraza gutabara. N'umujinya mwinshi ahita manuka ajya gukubita Wendy polisi yahise hagera ako kanya itabara Wendy iramufatira muhagurutsa. Ako kanya fande aramwegera yegera Samu aramubwira
twakiriye telefone iduhamagara itubwira ngo umusore uhagaze imbere yacu yafashe umukobwa amushiriramo ibiyobyabwenge mu byo kunywa kugira ngo amushimute. Ahita ahagarara imbere, ahita abwira Samuel nijye nahamagaye polisi. Atangira gusobanurira polisi ukuntu byagenze, ari kubabwira uyu musore yafashe ibintu by'ibirozi abisuka mu nzoga y'umukobwa bisinziriza, kandi mfite amakuru ko yashakaga kumujyana kumusambanya ijoro ryose, maze umukobwa akabyuka mu gitondo adafite n'ikintu na kimwe yibuka. Samu atangira kwidefanda ngo afande uyu mukobwa arabeshya, hari ibintu atarimo gusobanukirwa neza, jyewe na mukobwa nashimuse pe, reka mfungure imodoka mwibarize uyu mukobwa mumve. Ahita afungura imodoka ngo simureba afande, reba umukobwa arisinziriye rwose nta kibazo ari mu mutuzo. Ngwerega uyu nguyu ni umukunzi wanjye afande, ese nakwishimutira umukunzi? Umukobwa kukanya ahita abona ko abapolisi bashobora kwizera iki gihungu kw'ibyo kiri kubabwira. Ahita asohora flash disk iriho amashusho yose, ahita abwira afande iyi flash disk irimo amashusho agaragaza byose ukuntu iki gisore cya Samu kirimo gushira ibintu mu nzoga y'uyu mukobwa bituma asinzira gutyo. Ibimenyetso byose biri kuri iyi flash bigaragaza ko uyu musore yaroze uyu mukobwa. Nimwizere ibinyoma bye, nimwakire mwirebere. Cya Samu kibona ko uyu mukobwa yamurangije, ashaka neza neza gutanga ibimenyetso, ashaka kumushikuza iriya flash. Ako kanya polisi itibona ko hariho ibibazo, ahita polisi itimufata imwambika amapingu. Bari kugifunga amapingu ntacyo kiri kwiseta seta neza neza. Cya sinzi ukuntu abicanye muri iyi minsi, barica abantu bagakorera abantu nabi, hanyuma bakabafata bakaba babiseta seta nka wa wundi bafashe mu Rwanda nashaka kongera kuvuga izina rye. Atangira gutera ubwoba abapolisi, ari kubabwira ngo papa wanjye namenye ibintu muri kunkorera ntago muza kumukira, ngo niyo mpamvu yisetsaga setsaga ari kubatera ubwoba. Abapolisi bize neza bakinyamuga, bahita bamusubiza bamubwira ngo ibyo ngibyo uri kuvuga uze kubimubwirira uri muri gereza sha. Samu abapolisi baramutwara, wendi ajya kureba umukobwa amuvana mu modoka yari akimeze nabi, ariko umukobwa akomeza gushimira wendi ku butabazi yamukoreye. Umukobwa bamujyana kwa muganga, ariko ntwari kazi yacu wendi bimaze kurangira yifata ku mutwe atangira kwibaza ko byo uyu mukobwa birangiye neza, ibyanjye birakurikira biragenda gute. Naho ngaho inkuru yacu irangiriye. Komeza ukurikirana Kigali Line Update, inkuru zacu nakagaruka.